Nta kinini navugaga. I'm not saying much. Nuko ntabwo mwabonye mugenzi we Vestine. You didn't see Vestine today. Yari afite intege nkeya. She was too weak. Bari bagiye kwa muganga kureba ko ameze neza. And she went to the hospital. Reka mbasuze kandi mbifurize ibihe byiza mwe mukomeje kudukurikira kandi mudasiba nyine kudukurikira. Reka duhereze ikaze n'abakunzi bacu bari muri diaspora, bumve ko tubaye ikaze mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi. Ni inkuru rero yitangarijwe na Irene Murindahabi ubwo nyine bari hariya muri Vancouver. Ni ukuvuga nyine hari abafite ibitaramo nyine, aho Irene yavuze ko Vestine arwaye cyane, dore ko nyine yabanje no kujya kwa muganga. Birumvikana byabaye nyuma y'igitaramo, ariko igitaramo cye cyari kikirimo. Urumva bavuye kuri stage, ava kuri stage nyine yamaze kumererwa nabi, nibwo yahise ko ahita ko ajya nyine kwa muganga kugira ngo babanze bamusuzume barebe ikibazo yaba yagize. Bari bagiye kwa muganga kureba ko ameze neza. And she went to the hospital Ariko for Robin ambwiye checkup. ko bahageze, agiye kwinjira basuhuze. They just told me that they arrived and she will say hi to you guys. Ni inkuru rero yakomeje kugarukwaho n'abantu bagiye batandukanye, by'umwihariko bagiye bayitangaho ibitekerezo, dore ko buri wese nyine yagiye atanga igitekerezo uko abyumva, avuga ati Vestine ashobora kuba atwite, wenda ati atwite inda y'amezi make, akaba ariyo mpamvu wenda abiri kumugora cyane. Abandi baravuga ati ubundi se bamujyanaga he? Benshi bagiye bagaruka bavuga ati bamujyanagaho umuntu utwite kandi atwite inda ntoya ngo igikorogana. Ariko byose byari ibitekerezo nyine, by'umwihariko nyine buri wese yagendaga atangaga, ariko nyamara uyu Vestina sinzi niba mwibuka umunsi bajya gutaramira hariya mu Burundi. Muribuka ko Vestina kugira ngo bafate rutemikirere yabanje kurwara, ndetse bagatindaho n'amasaha kuri gahunda bari bateganyije nyine. Murabyibuka yabanje kujya mu bitaro, ararwara cyane bikomeye. Mu kiganiro yagiranye na MI yatangaje ko babanje kurwara cyane bidasanzwe, dore ko yatangaje avuga ati buriya twebwe iyo dufite ikintu cyiza hari ikintu kibi kijya kitubaho. Ariko ibi bintu sinzi niba mwararebye video twakoze mbere, ibi bintu twagiye tunabigarukaho cyane. Hari video iri munsi mwaza kuyireba mukabasha gusobanukirwa. Vestine yagiye agaruka rero avuga ati iyo bafite ikintu cyiza cyane hari ikintu kijya kibabaho. Hari ikintu kijya kibabaho. Nanone rero benshi bagiye batangira kubihuza nanone nyine n'ibi ngibi nyine byatangiye bivugwa nyine na Irene bavuga ati yarwaye cyane nyine ntabwo ameze neza. Benshi batangira babihuza bavuga ati ese cya kintu kibi nicyo cyaba kigiye kumubaho? Ariko abandi bakavuga ati ni uko wenda atwite cyangwa se wasanga nyine ari n'ibyo ngibyo. Gusa ntabwo hahise kwamenyekana nyirizina nyine icyaba cyateye nyine ubwo burwayi, dore ko nyine yabanje kujya kwa muganga. Ni mu gihe rero Vestine nako Dorcas yari arimo asirimba cyane nyine ubona ko yanezerewe. Aha ni mu gihe iyindi korali yari irimo nyine, dore ko ari nabwo James Garo yari ari ku rubyiniro. Ubwo yari ari ku rubyiniro rero Dorcas akamufasha rero gusirimba cyane, dore ko nyine babyinnye cyane karahava. Bamwe rero baratangira baravuga ati ko tutabona Vestine ari he? Benshi bagiye banabibaza kuri video dore kwa uploadinga, ariko ni ku wundi muyoboro wundi, bagiye babigarukaho bavuga bati kuki Vestine we tutamubona? Vestine ari hehe? Ariko yaje kugaragara, nk'uko mwabyumvise navuze ati agiye guhita agaruka rero araza kuza abasuhuzeho. Ese ko aza rero nibwo mwabonye yicaye, mwamubonye yicaye ku ntebe nyine. Barakomeza barasirimba nyine, ariko we wabonaga rwose intege ni nke cyane, nk'umuntu nyine wari uvuye kwa muganga wabonaga ko yicariye rwose ku ntebe, ariko arimo aririmba gake gake nyine. Benshi rero bagiye bavuga ati uko bisa kose Vestina nyine arananiwe cyane. Benshi rero bagiye bavuga ati kuki se bamujyanye? Ariko nyamara nyine gukorera Imana, dore ko nta n'igihombo burya kibamo. Imana yonyine iraza kumureba, iraza kumukiza. Kandi namwe rero mukunda Vestina mukomeze mu musengere nyine nawe abashe kumera neza kugira ngo bazakomeze n'ibindi bitaramo, dore ko bavuye hano Vancouver, hano nyine bakoreye iki gitaramo mu rusengero rwa Sunrise, baraza kwita kuberekeza ahandi. Baraza kwita ko berekeza muri Regina, aho ngaho rero. Niho baza kwita ko bakomereza nyine ibitaramo byabo ku itariki ya 1, dore ko iki gitaramo cyagenze neza cyane, ndetse na Irene yatangaje ko yishimye, ndetse avuga ko byamuhaye icyizere cy'uko n'ibindi bitaramo bizagenda neza kurushaho. Ni igitaramo wabonaga ko cyishimiwe n'abantu pe. Ni abantu benshi, ariko bamwe bagiye bagaruka bibaza bati: "Kuki nta bazungu twagiye tubonamo?" Ati: "Kuki nta bazungu?" Ariko abenshi nyine ni Abanyarwanda cyangwa se abumva ururimi rw'Ikinyarwanda ndetse n'Igiswahili nyine bari babashije kugera hariya, nibo bari biganjemo. Bahurira nyine muri ruriya rusengero rwa Sunrise, dore ko nyine bujujwe. After yo kuzuzwa barangije barasenga. Babanje barataramirwa, ariko mu gutarama bakanyuzamo bagasenga. Murabyibuka mu kiganiro cyacu ibyo twagiye tubigarukaho cyane nyine, byagiye biranga igitaramo, dore ko habayeho n'amasengesho rusange nyine, bagasenga. Dorcas mwaramubonye ari gusenga, Vestine nawe arimo aririmba mu ndirimbo zabo. Ariko ni byinshi byaranze igitaramo kugira ngo kigende neza. Si ibyo gusa byaranze iki gitaramo, habonetse n'indi team y'abana, cyangwa se nyine akandi gakorari nyine kaba hariya muri Sunrise, bajya guperforminga, baperforminga indirimbo ya Emmanuel. Bayiperforminze rero bayibyinira, ni ibintu byakoze ku mitima Dorcas ndetse nyine na Irene. Icyo gihe nyine bagiye kuri stage, Vestine birumvikana ntabwo yari ahari, yari ataraza, yari yabanje kujya kwa muganga, abanze kujya kureba ubuzima bwe nyine, ngo twatanye nyine tubigarukaho. Ariko nawe turizera ko azamera neza nyine ariya muri Regima, naho bazabasha gutaramira, bizabasha kugenda neza cyane. Hari byinshi rero byagiye biranga iki gitaramo nyine cyabaye nyine kuriya munsi wo kuwa gatandatu. Ni ibintu byinshi bigiye bitandukanye, ariko ushaka kubimenya byimazeyo wareba ikiganiro twakoze. Ni ikiganiro twabanje rero, wakireba kugira ngo ubashe gusobanukirwa byinshi. Gusa twebwe tuzajya dukomeza tubagezeho amakuru agiye atandukanye. Gusa ku bakunzi ba Vestine, muze kwibuka rero kumuzirikana mu isengesho kugira ngo azabashe guperforminga neza afite akabaraga, kandi Imana ikomeze nyine imube hafi. Ku bantu rero bashaka kwamamaza, nk'ibisanzwe, muratwandikira kuri ya nimero yacu. Nimero iri muri description, ariko twanayibabwira, ni 0790951487. Nimero wahamagara wese kugira ngo tubashe kukwamamariza ibikorwa byawe, bibashe kugera kure. Uratwandikira cyangwa se uduhamagare kuri iyo nimero, ariko wanakutwandikira ku mbuga zacu zose dukoresha, haba Canada Official cyangwa The White Vision, hose watwandikira, ni imbuga zacu zose dukoresha nyine. Gusa rero niba turakanda subscribe, nagusaba kuyikanda ugafungura n'inzogera kugira ngo byose byiza nyine biri hano kuri wa Canada Official bijye bikugeraho 5 kuri 5. Jye mwabanye ni DJ Wakanda Famous, ndabashimiye.